reka mbasuhuze nanihanganisha abatameze neza umva ababajwe n'umubiri aboherereye hose ndagusabye ukomeze kwihangana kubera ko ibihe bihora bisimburana none ubumeze neza ejo ukaba umeze nabi ariko icyambere nuko umuntu ashobora kwihanganira ibiri kumubaho so ariko uyu munsi rero tugaruke kuri top 10 zone ku Gitondo TV ni ibintu 10 cyangwa se ni ibintu 10 tubategurira munihanganira kuba mumaze iminsi mutabona ibi biganiro cyangwa se top 10 zone ku Gitondo TV ndetse n'ibindi biganiro bisanzwe bihanyura kubera impamvu z'uburwayi twahuye nabwo rero mukomeza no kudusengera kubera ko ibihe bihora bisimburana reka dukomeze ku kiganiro cyacu cyangwa se ku byo nabateguriye uyu munsi ni top 10 zone ku Gitondo TV tunakwibutsa gukanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane uyu munsi tugiye kurebera hamwe uturere 10 kugarijwe na sida kurusha utundi hano mu Rwanda turanarebera hamwe uturere dusa nkaho dufite ubwandu bukeya cyangwa se bwiga twiganjemo ubwandu bukeya hano mu Rwanda twifashishije ubumenyi rusange cyangwa se general knowledge umunyarwanda wese yakabaye afite murabizi ko igihugu cyacu gifite uturere 30 urwo turere 30 tukaba tugabanyijwe mu ntara enye ndetse n'umujyi wa Kigali ubwo birumvikana ko ari mu intara y'amajyepfo amajyaruguru iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba hakiyongeraho n'umujyi wa Kigali muri izi ntara zose dufitemo uturere 30 uturere 30 rero tugiye kurebera hamwe uturere 10 tuyoboye utundi mu kugira umubare w'abantu benshi cyangwa se w'abarwayi benshi basida cyangwa se w'abantu benshi babana n'ubwandu bwa virusi itera sida ndabizi neza ukimara kumva ino video ko tugiye kuganira ku turere cyangwa se tugiye kurebera hamwe uturere 10 tuza imbere y'utundi mu kugira abarwayi benshi babana n'ubugakoko gatera sida ndabizi urugutekereza akarere kawe gahagaze hehe ducikwe rero komeza kuri iyi video urebe ino video paka uyigejeje ku musozo nibwo uza no kumenya akarere kari ku mwanya wa mbere tega amatwi mu turere 30 ubu turakubwira mu 10 rebe niba nta karere kawe kaza uza gusangamo ese akarere kawe uraza kugasanga ku mwanya wa kangahe cyangwa se akarere kawe nta karimo uyu munsi nifashisha ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ndetse nanifashishe imibare yatangajwe na Dr. Ikuzo Basiri usanzwe ari umuyobozi ushinzwe kurwanya sida n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ubwo yari mu gikorwa cyo gutangiza ubukangurambaga mu buzamara iminsi 14 bwo kurwanya virusi itera sida hano mu Rwanda ibi bukangurambaga bwatangiriye mu ntara imwe hano mu Rwanda turaza kwirebera hamwe reka twikomereze ku bushakashatsi bwa RBC RBC ivuga ko mu gihe mu Rwanda habarurwa abaturage 218,000 n'abantu 314 bafata imiti igabanya ubukana bwa sida byibura 49% byabo ni abo mu ntara y'iburasirazuba birumvikana ko 49% by'abantu abaturage bari hano mu Rwanda bose bafata imiti igabanya ubukana 49% tubasanga mu ntara y'iburasirazuba Dr. Ikuzo yagaragaje ko nibura mu turere 10 turimo abafite virusi itera sida benshi intara y'iburasirazuba ifitemo uturere tugera muri 5 murumva ko uturere mu turere 10 tubanza tugiye gusangamo uturere 5 two mu ntara y'iburasirazuba ese utwo turere turaza gusanga rutuhe nimucikwe mugume turebe tukomeze turebe ino video muri iyi ntara by'umwihariko mu myaka 10 ishize ubwandu bwa sida bukomeje kugenda bwiyongera kuko bwavuye kuri 2.5% mu mwaka w'2010 bakagera kuri 2.5% mu mwaka w'2019 RBC ivuga ko abahungu
abangavu abakobwa bari hagati y'imyaka 15 ndetse na 21 aribo bari kwandura sida ku bwinshi mu gihe ku bahungu bari muri icyo kigero bo ari gake cyane. Abandi bari kwanduzanya sida ku bwinshi nkuko RBC ibivuga ni abaryamana bahuje ibitsina by'umwihariko ibi abigitsina gabo Reka rero twikomereze twiruka cyane cyane kuri twa turere 10 nabasezeranyije ko ngiye kubagezaho turifashisha isuzumwa ryakorewe ku bantu bafite imyaka kubana bafite imyaka 15 kugeza kuri 49 ryagaragaje uturere 10 tuza ku mwanya wa mbere mu kugira abarwayi benshi ba virusi itera sida. Reka duhera ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turasanga akarere ka Kamonyi na karere dusanga mu ntara ya Majepfo. Aka karere kakaba kegereye umujyi wa Kigali, akaba ariyo mpamvu nteka ko gashobora kuba karaje muri uyu mwanya wa 10 mu turere dufite ubugando bwinshi hano mu Rwanda. Reka twirukanke tujye ku mwanya wa 9. Mwanya wa 9 turasanga akarere ka Nyamasheke. Akarere ka Nyamasheke ni akarere k'icyaro, kimwe yuko abanyarwanda benshi batekereje bibaza impamvu hashobora kuba harangwa ubwandu bwinshi bw'abantu birabayobera, kubera ko aka karere ni akarere gatunzwe n'umwuga w'ubuhinzi ndetse n'ubukerarugendo. Reka ku mwanya wa 8 tuhasange akarere ka Gatsibo, na akarere kabarizwa mu ntara y'Iburasirazuba. Aka karere akaba ari kari mu turere 10 twugarijwe cyane cyane na virusi itera sida, nkuko byagaragaye hano mu bushakashatsi bwakozwe na RBC. Aka karere kandi ka Gatsibo kakaba gafite n'ikibazo gikomeye cyane cy'abangavu baterwa inda zitateguwe. Reka dukomeze ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 7 turasanga karere ka Kirehe. Karere ka Kirehe nako kari mu turere 10 twugarijwe na virusi itera sida hano mu Rwanda. Aka karere tukibutsa ko nako tugasanga mu ntara y'Iburasirazuba. Reka dukomeze ku mwanya wa 6. Ku mwanya wa 6 turasanga akarere ka Kayonza. Kayonza nako akabara akarere kugarijwe na virusi itera sida hano mu Rwanda. Aka karere tukagasanga mu ntara y'Iburasirazuba. Reka dukomeze na top 10 yacu y'uturere 10 twugarijwe na sida kurusha utundi hano mu Rwanda. Twari tugeze ku mwanya wa 5. Ku mwanya wa 5 turasanga akarere ka Bugesera. Akarere ka Bugesera nako kakaba kari mu ntara y'Iburasirazuba. Akaba ari akarere nako kugarijwe na virusi itera sida hano mu Rwanda. Ku mwanya wa 4, turasanga uturere 2 natwo ko mu ntara y'Iburasirazuba. Turasanga Rwamagana ndetse na Nyagatare, tukaba twahuriye ku mwanya wa 4 mu turere twofite ubwandu bwinshi hano mu Rwanda. Utu turere Rwamagana ndetse na Nyagatare natwo n'utwo mu ntara y'Iburasirazuba, ariko natwo tukaba tuvugwaho kuba dufite umubare mwinshi w'abangavu batwara inda zitateguwe, ndetse hakaba hari n'ubusambanyi bwinshi cyane muri utu turere. Nkuko mwabibonye twamaze kuva ku mwanya wa 10 tugeze ku mwanya wa 4, aho ku mwanya wa 10 twasanze akarere ka Kamonyi, ku mwanya wa 9 twasanga akarere ka Nyamasheke, ku mwanya wa 8 twasanga akarere ka Gatsibo, ku mwanya wa 7 twasanga akarere ka Kirehe, ku mwanya wa 6 twasanga akarere ka Kayonza, ku mwanya wa 5 twasanga akarere ka Bugesera, ku mwanya wa 4 twasanga uturere 2 Rwamagana na Nyagatare. Reka dukomeze ku mwanya wa 3. Ku mwanya wa 3 turasanga akarere ko mu mujyi wa Kigali, na akarere bita Kicukiro. Na akarere ku mwanya wa 3 ku rutonde rw'uturere 10 twugarijwe na virusi itera sida hano mu Rwanda. Reka dukomeze ku mwanya wa
kabiri ku mwanya wa kabiri turasanga akarere ka Nyarugenge. Akarere ka Nyarugenge nako kakaba kabarizwa mu mujyi wa Kigali, nako akaba ari akarere kugarijwe na virusi itera sida, dore ko havugwa ko ari n'umubare mwinshi w'abakobwa bakora umwuga w'ubusambanyi. Reka twikomereze ku mwanya wa mbere. Uratekereza ku mwanya wa mbere haza kae karere? Reka babare amatsiko ku mwanya wa mbere mu turere icumi, ubwo ni ubwa karere kayoboye utundi mu kugira abaturage bafite ubwandu bwinshi bwa virusi itera sida. Turabasanga mu karere ka Gasabo. Aka karere ka Gasabo ni akarere nako ko mu mujyi wa Kigali, kakaba gafite ubwandu bw'abafite abaturage bafite ubwandu bwinshi kurenza abandi hano mu Rwanda. Reka rero ntago nagera ntababwiye uturere natwo dusa nkaho dufite ubwirinzi bukomeye cyane, aho dusanga uturere dusa nkaho tudafite ubwandu bwinshi cyane hano mu Rwanda. Uturere rero dufite ubwandu buri hasi cyane. Turasanga akarere ka Gisagara, tukasanga n'akarere ka Nyaruguru, twombi n'utwo mu ntara y'Amajyepfo. Ngayo nguko intara y'Iburasirazuba, abayobozi benshi cyane bakaba barahagurutse kugira ngo barebe ko barwanya ubu bwandu bukomeje kwibasira iyi ntara, dore ko buzamuka umunsi ku wundi. Yes, tukamushimire wowe umaze kureba ino video ukaba yigejeje ku musozo. Tunakwibutsa gukanda subscribe utagenda utayikoze niba utarayikora. Tunakwibutsa ko dukomeje kubana ku Gitondo TV. Ciao ciao, ndabakunda cyane cyane cyane.